ntiwamenya kamere y'umuntu. Hariho mushobora kugendana neza mukabana neza, hari n'ukubona akavuga ati uriya ntanakabeho, tureba ibyo birenge bye. Bavuka nawe nturambara inkweto na rimwe zifunze? Ntazo ndambara. Nta na rimwe? Iyo ugeze ku isoko urareba rwose ugacagura bikanga? Gucagura ndacagura rwose ariko bikanga. Ngo biriya bigabo ni ukubibona igihagararo gusa, kuko uwanjye ari we Senyeri bajya banamukubita inshyi ari abantu batoya ndeba umujinya ukanyica nkavuga nti ubu koko bajye bavuga ko ari igihagararo gusa, wowe ntago wakwihimura. Ati jye nkubise umuntu urushyi rumwe ashobora kwikubita hasi akagira ikibazo nkabizira. Ati jye nzajya ntega itama bakubiteho, uzi ko na Nyagasani yabivuze ati jye nagize amahirwe Yezu yangize imbwa. Ubwo ngubwo abantu nyine bo bamwita ikigwari bakamwita ikibwa, ndetse uyu Anatori hari igihe bigeze kujyana ku musozi wa Rwaza batemberana nk'abavandimwe. Umugore witwa Zayina abiyenzaho arabakubita pe barabimpisha, ariko najye ndi Anatori mukatuza nkabonamo inzara, nabona muri hano mu maso nkabonamo inzara. Mubajije raza kubinsobanurira ati Zayina yaradukubise, niyo mpamvu ubona tumeze gutya. Inshuti za Freemax TV kambasuhuze kandi mbifurize kumererwa neza aho muri hose, kandi twifuriza gukomeza guhamuka ronka mu byo umukora. Muri kumwe na Ngabo Jules Jean Pasteur. Uyu munsi turi mu majyepfo y'u Rwanda mu karere ka Huye, aha turi twasuye umuryango urimo abantu badasanzwe, akaba ari abagabo batatu bagaragara nk'abantu badasanzwe bitewe n'ingano yabo, ubunini bwabo ndetse n'uburebure bwabo. Akenshi bakaba bakunze kubita ibivume bitewe nyine nuko nguko bateye, bitewe n'imibereho yabo, ndetse bandi bakabita babirenge bitewe n'ukuntu nyine umubiri wabo ungana. Nibo tugiye kuganira nabo muri akanya batubwira ubuzima babayemo umunsi ku wundi uko babyifashe ndetse hamwe n'imiryango yabo. Ubundi mu buzima busanzwe dufite ikibazo cy'imibanire yacu n'abantu, tubasha kubana n'abantu neza, ariko kenshi urebye abantu basa nk'abatugize ibivume. N'icyo umuntu agize ngo agiye guhindiraho agiye kugikora, bakizaho kukiturwanyaho kugira ngo tutabona icyo tubasha kubona ikidutunga. Ariko mu busanzwe mu mibanire yacu n'abantu tubasha kwitwara neza kugira ngo tugendane n'abaturage neza, ariko kenshi ntibibasha kubashimisha. Nimba mfashe n'aka kazi yenda se mvuga nti aka kazi nkakore, yenda se nanze kwiba, kuko mu buzima busanzwe umuntu atungwa no gukora. Aho hantu bahita baza kuhitambika ku buryo tutabasha kubona ikintu cyaturengeraho aho ngaho. Nimba bakadutanga mu baturage ngo kanaka ngo arimo arica ibi, kandi abandi iyo babikoze ntabwo babasha kugira icyo bavuga. Ariko twebwe iyo dukorokeje tukavuga ati tugiye guhimba akantu nk'aka ngaka tugakore kadutunge, usanga abantu baduserereje, ugasanga ngo ni twebwe batugize ibisambo. Kandi reba imyaka umuntu afite, ntabwo aba akwiriye kujya kwiba, kwibisha amaboko yacu dukoresheje imbaraga zacu. Ntabwo twiba ari uko tugiye kwiba kanaka. Ubundi mu buzima twari dusanzweho twabanaga n'abaturage neza, ariko bo ntabwo kenshi bikunda kubanyura, kuko banyurwa n'ibyo, kuko babasha kudusubiza inyuma. Ikindi kibazo, ntabwo ubu ngubu dushobora kujya muri chantier ngo baduhe akazi. Batubaza iby'inkweto, inkweto urabona ko dufite ibirenge bidahuye yenda se n'iby'abandi baturage basanzwe. Ubu nko mu myaka maze nta nkweto y'ingozi umuntu yari yambara muri twebwe.
reka da uko tuvukana nuko bigenda gute kubera iki kubera ibi birenge byacu ntabwo masha kubona izibakwira ntabwo tubasha kubona izidukwira bibaho namba turiho nyine uku nguku mubibona ariko tukabasha kwirwanaho bishoboka. Ubundi ikindi ni amazina yanjye nitwa Karaveri Munyurangabo. Izina batazira bakanyita Impara. Impara kubera iki? Kubera ko hari indege bigeze guha guverinoma y'u Rwanda mbere ku bwa Habyarimana bayita Impara. Kubera ko kenshi kera nigeze kutarabuka nikoza hanze Bujumbura, noneho bakajya banyitirira iyo ndege banyita ngo ndi Impara ngo kuko naranyarukaga usibye ubu ngubu tumaze umuntu aba amaze gusaza. Ku buzima butubayeho dufite dutunzwe no guhinga kuko iby'imyuga byo twabaye tubiparitse kuko ntiwabonaho icyo tubashije gukora ni nka biriya byo kwimenera ibuye itwara imena. Ubwo nabo harimo abantu batwirukankaho ugasanga baduteje bagombye kuba badukuriye, bigatuma na buriya tuba twarimenye ari ukuryiba. Ntabwo tuba twarimenye ku mategeko kuko baba bashaka ko tugomba kubaha imisoro kandi ntiwatangire umusoro ibuye rimwe nka ririya. Rero ni ubwo buzima dufite tubayeho muri ino minsi. Ubundi urebye twitungiwe n'inema z'Uwiteka, ariko nta bundi bufasha twabashe kubona buturutse mu nzego zo hejuru. Byagiye bibaho ko mugira nk'ahantu mushaka akazi mukakabura bitewe henshi. Hari akazi nigeze kujya gukora hariya ku kibuga cy'indege, nahakuwe nuko mbuze bote. Akazi hano muri soje nakabuze kandi nahakoraga banyirukaniye yuko mbuze bote. Ubwo rero urumva ko nko gusubizwa inyuma. Witwa ngo uri umunyarwanda ntugire uburenganzira nk'ubw'abandi banyarwanda, urumva ko hari imbogamizi uba ufite. Ubwo nawe ntabwo uba wibonamo muri ba baturage bawe, na ba baturage bawe iyo ubonye batakwiyumvamo, ubone ko musabanye nyakuri bakwakire mu kazi kanaka, urumva ko uba uhawe akato. Kare ugeze kuvuga ko abaturage batabiyumvamo, ko mugerageje gukora usanga babyijandikamo ntibigende neza. Ntibigende ni ukuri pe, nta muntu twabaniye nabi. Urabona nk'ibi bihe byagiye bicaho ko habaye jenoside ikica abantu, ibyo byonyine kuba n'ubu dusanze ahangaha nuko tutabyijanditsemo. Uko tubona turi umuryango ugeze w'abahungu 5, babiri bo ntibahari, n'abakobwa bageze kuri 4. Nabo badari nabo ni gutya bameze? Bo baraciye bugufi. Bose ntabwo twigeze dukora icyo cyaha cyo kwijandika muri kiriya cyaha cya jenoside. Ahubwo kenshi ikintu twabashije gukora twebwe twagiye duhisha abantu, abo twagiye duhisha tugize amahirwe tubona baranarokotse babaho. N'ubu ngubu bamwe bagiye bisazira nyuma, ariko abandi hariho abakiriho bari bakiri batoya. Kare tuganiriza kuvuga ko hari igihe banabendereza bagashaka kurwana namwe ngo barebe imbaraga zanyu ko zingana. Rwose icyo cyo ni ikintu kizwi kuko reba nk'ubu ngubu dore ari uwitwa ngo ni umuvandimwe kandi ngo ni mubyara wacu, nta ndusha ibiro, nta nashobora no kunkubita n'urushingo runshyikirize. Ariko twagiye kuhugama kandi tuzi ko ari kwa marume, ahita duciraho imyenda. Nari mfite ipantaro nzima yahise ayitabagura, dore ikimenyimenyi, dore aho umwe uno mupira yawuciye. Yawuciye gutya, ariko naravuze baravuze ati ubwo twari twamuteye. Turavuga twebwe imvura yaguye turi kunyagirwa, tubura ahantu twugama, tugenda tuzi ko ari mu bavandimwe, ariko
icyakurikiyeho yaje gukurikiraho induru kandi twebwe ntabwo twari tugiye kurwana, twari tugiye kugama imvura, kuko urabizi iyo imvura iguye niyo haba mu gisirikare ujya kugama bakakugamisha. Bikunze kubaho kenshi ko babendereza muri ubwo buryo aho munyura naho mutaka. Kenshi niyo umuntu ari kunywa inzoga kugira ngo badusige icyaha, kenshi bakunda kubikora, ariko twebwe tukabyiyama. Ni twabona umuntu atangiye kukwenderanyaho ugahita uva mu nzira, si ukuvuga ko baturusha imbaraga, ariko dukoresha ibishoboka ku buryo tubava mu nzara. Nk'ubu banamfashe babona nakubise umuntu utanganye ikibaro nanjye, bahita bavuga ati koko ba bantu baracyari abagome, reka tubafunge. Ariko burya utazi, twebwe twiha amahoro kugira ngo tubashe kubana n'abantu, kwa kugira ngo iyo ufunzwe uba utagiye, ariko iyo uri imuhira uba ufite uburenganzira bwo kwikorera n'icyo wagaburira umwana ukagaburira n'umugore. Hari abantu rero badukurikiye muri aka kanya, ni nk'iki cyifuzo wabagezaho muri aka kanya? Icyifuzo nabagezaho, urukundo ni rwo rwa mbere, nk'uko uriya musaza Rugamba yavuze ngo urukundo rwogere, nicyo nababwira. Urukundo ni rwo rwa mbere, ni rwo rugize umuryango nyarwanda, ku buryo bazabana neza, ahubwo bishoboka twazaba nk'abasogokuru ba mbere batubanjirije, kuko iyo umuntu yabonaga kanaka kubaniwe yahitaga azana kumutabara, akavuga ati nimba arwaye reka mushakire igikoma, nimba arwaye reka muha amata, kandi amata turayafite kuko turacyariho, turafite amaboko kandi dufite n'ubwenge, tugasabana nk'abasogokuru batubanjirije. Ntituzane ibintu byo kuvuga ngo kanakuriya ngo ndamuruse, ngo murushije iki ngiki, ahubwo nimba umuruse kimuhe kuko we atabashije kuba agifite. Naguha za mbaraga azaba aguhaye n'amaboko, azaba akuzamuye, nawe uzagira abandi uzamura. Nitwa Munyeshongore Alexandre, niryo batazira Senyeri. Senyeri? Kubera iki? Iryo zina barimpaye kubera nari umukorari muri paruwasi ya Ngoma. N'ubu nuko ari ibi bya Covid byaje, naririmbaga muri korari. Ubwo rero ikibazo mukuru wanjye yabikomojeho, iyo ugiye baravuga ngo dore ba birenge, ugasanga nyine nk'uko wajya kwaka akazi bakavuga bati mwebwe nta bote mwabona, kandi turakoresha abantu bambaye bote n'ibisarubeti, nta gisarubeti wampa ngo nyambare, n'izo bote ntazo wabona. Ubwo rero bigatuma bavuga bati mwebwe muri bivume ntituzi n'aho muvuka. Tunasubiye inyuma ho gatoya mu gihe cya jenoside, baravuga bati namwe ntago twabake ntitwabashira amakenga, ati mwebwe namwe mutwihishemo, ahubwo ino leta yacu idafata igihugu nta n'umuntu n'umwe uba warasigaye, abantu bose bari gupfa pe. Ariko abo twashoboye kugenda turwanaho turacyari kumwe, turabana, usibye ni bamwe ntago babitwita bose, ariko bakavuga ati mwebwe amarivume ntago tuzi aho mukomoka, ntago tubazi. Urabona biterwa n'iki gituma abantu babaca batabimva muri sosiyete? Kubera hari kamere y'abantu, ntago wamenya kamere y'umuntu. Hariho mushobora kugendana neza mukabana neza, hari n'ukubona akavuga ati uriya ntanakabeho, tureba ibyo birenge bye. Ubu kuva wavuka nawe nturambara urukweto na rimwe zifunze? Ntazo ndambara. Nta na rimwe? Iyo ugeze ku isoko urareba rwose ugacagura bikanga? Ega gucagura ndacagura rwose, ariko bikanga. Hanyuma ubyakira ute cyangwa ubana nabyo ute? Uko ndemera nkagenza ibirenge, cyangwa se yenda nkakoresha rugabire nkaba arizo nambara, ariko nazo
kuzikoresha biba bisaba amikoro kwigoma. akazi gasanzwe ukunze gukora cyangwa se ushobora gukora ubu ni akahe? Akazi sanzwe nkunda gukora ni uguhinga. Tereka nkabura nkara mu dusanze nabwo umuntu ari gushakisha imibereho kugira ngo arebe ko yabaho hariya mu mabuye bakatugendaho. waba ukuye iryo buye ugasanga uvuga uti sinjye gutera umuturage ngo mwibire igitoki se mutware se itungo rye, ugasanga bakugendaho bavuga bati mwebwe n'ubundi ntabwo tunabazi, ntituzi aho mukomoka, ntituzi kamere, kandi twese turabanyarwanda. Nk'icyifuzo cyawe wowe n'icyo wabwira cyangwa wageza ku badukurikira? Icyifuzo cyanjye wampa urabona mfite abana bigaga, urumva babujijwe kwiga nuko nta bushobozi mfite, urumva ubu bamaze kuba 3 batiga. Ikindi cyifuzo urareba inzu yanjye murayibona, dore igikoni cyarasenyutse, nkabona n'ibyantungira umubiri kuko ngo roho nziza itura mu mubiri muzima. Nako kazi kaba kaboneka. Ubugejeje imyaka ingahe? Mfite imyaka 60. Watanga telefone niba hari ku buryo umuntu wakenera kuba yabavugisha yababona? Nazi guhe nomero. Tubwire. 078 68 11 894. Ibaruye kuri yongera amazina yatubwiye. Iyi munyeshongora Alexandre. Nitwa Nzabonimana Anatole. Mfite imyaka 49, 50 ndahiburaho amezi, ariko n'amezi arenga. Ibyo rero bakuru banjye bavuze koko ni ukuri, nta kintu nshaka kugabanyaho cyangwa nongereho. Ibyo bavuze byinshi ni nabo babizi kundusha, kuko nanjye nabyirutse nsanga yenda bahura nabyo. Ubwo rero abenshi bakunda kutwita ibivume. Wahita utambutse usuhuje umuntu akagukurikiza amaso, agahindukira akagukurikiza amaso. Nawe mu ntuza muri rusange ukareba tukavuga ati uriya muntu andebye iki, abonye se mfite idefo mu mugongo. Ubwo ariko ukamwima amaso ukikomereza inzira uba wagiye, unzira aho ushatse kujya nyine. Ubwo rero natwe bikadutera ipfunwe, kavuga ati ubanza neti dore ku birenge bye bafite ibirenge bitari nk'iby'abandi. Bakunze kugaruka ku birenge cyane. Mu buzima busanzwe rero nk'uko babivuze twabaniye neza n'abaturage, ariko burya ngo nta byera ngo de, harimo abashima, harimo n'abavuga ati biriya bintu ntibikanabeho. Kubibona mbega ukumva bibateye ipfunwe muri bo. Kuva kera mukiri n'abana ni gutya mwabaga mungana, mwabaga muruta bagenzi banyu bo mu rugo, mwabaga murimo? Kuva na kera. Ubwo burya amaraso ntabwo ushobora kuyabona ari uko ukuze. Ubu twakuze turi abasore. Nkanjye mu gikuriro cyanjye nkiga muri primaire hari Irunga, nta n'umwana twanganaga, nari umusore koko. Tushushanyije nko mu myaka 25 ko byari bimeze. Mu myaka 25 nari umusore. Mu myaka 25 kuko aribwo nahise nshaka umugore, nari umusore kuko uhamye. Ariko icyo gihe hari ubwo n'ubundi mwari mugihura n'ibyo, mwahuraga n'ibyo bibazo cyangwa wenda bishe ubu ngubu wenda mumaze kugera mu myaka ikuzeho? Muri icyo gihe yenda nk'abaturage babonaga yenda tugifite intege, akavuga ati yenda ushatse kumwiyenza haracyafite intege yagukubita. Ariko uko imyaka igenda isatira ubusaza, noneho basigaye batugaragaza agati, akavuga ati dore biriya bisaza nta kamaro bikimaze. Wowe nawe nturambara urukweto na rimwe? Inkweto ntabwo ndazambara, ariko hari ubwo nigeze kuzambara.
kubera kugenda nkura n'umubiri ukagenda ukura. wari ukiri umwana muto icyo gihe? Icyo gihe nari nkiri muto ariko hari igihe nazibonaga. hanyuma wowe icyifuzo cyawe wabwira abadukurikiye ni iki? Icyifuzo rero usibye ko bakuru banjye bataje kubivuga yenda baba babyibagiwe, mwadukora ikintu cy'ubuvugizi cyo kutuvuza indwara igiye kutwica cyane ni imitsi ya hano mu maguru. Rwose ubwo bufasha yenda mukareba n'ubundi nk'uko urabona yenda murebye hano yenda kwa mukuru wanjye harasenyutse n'ahandi hose muhageze niko bimeze. Mwadukora rero ubwo buvugizi mukaba muratubyaye mutukoreye akantu keza. Nitwa Kaneza Joseline, nkaba ndi umufasha wa Munyeshongore Alexandre bita Senyeri. Ubundi yewe namushatse muri 99, nari mutoya nyine we yari mukuru. Ubwo rero ngeze ino twajya dutemberana nk'ahantu natambuka abantu bakanaseka cyane bakampa inkwenene bakanavuga ngo ese kiriya kigabo yagishakagamo iki. Ndetse abagabo bamwe bakuze bazi n'ubwenge twajya twicarana bakajya bavuga ngo se kiriya kigabo wagishakagamo iki, ngo se ngo kiriya kigabo wagiciye iki, ntibabure ibintu bavuga. Ubu aho ngereye aha kuko maze gukura ubu ngejeje mu myaka 40, nari nashatse mfite 18 ariko ubu mfite 40. Dufitanye abana 5, ariko ubu ho barambaza ngo ese burasa ukubiboneye ngo biriya bigabo ni ukubibona igihagararo gusa, kuko uwanjye ari we Senyeri bajya banamukubita inshyi ari abantu batoya ndeba umujinya ukanyica nkavuga nti ubu koko bajye bavuga ko ari igihagararo gusa, wowe ntago wakwihimura. Ati ngiye nkubise umuntu rushyi rumwe ashobora kwikubita hasi akagira ikibazo nkabizira. Ati ngiye nzajya ntega itama bakubiteho, uzi ko na Nyagasani yabivuze ati ngiye nagize amahirwe Yezu yangize imbwa. niko avuga. Ubwo ngubwo abantu nyine bo bamwita ikigwari bakamwita ikibwa. Ndetse uyu Anatori hari igihe bigeze kujyana ku musozi wa Rwaza batemberana nk'abavandimwe. Umugore witwa Zayina abiyenzaho arabakubita pe barabimpisha, ariko najye ndi Anatori mukatuza nkabonamo inzara, nabona muri hano mu maso nkabonamo inzara. Mubajije raza kubinsobanurira ati Zayina yaradukubise niyo mpamvu ubona tumeze gutya. Ariko ntariko umuntu w'umugore nanjye nduta mu gihagararo agusatira ate kugukubitana na Tori. Abantu babagabo ntikabishywe bavuze ko muri gihagararo gusa koko. Nk'ubu koko mugiye kujya murya imihini munze ntimuzongere kurenga hango mugira ahantu mujye mwicara ahangaha birangire. Ubundi bakunda kuvuga iyo ndi mwitsinda barampamagara ngo kirenge, niko je bampamagara banyitirira abagabo bacu. Ndetse umugore w'uyo na Tori nawe hari itsinda twakoranaga bakaduhamagarana twicyarimwe ngo abagore ba kirenge tukitaba nyine nta kundi twabigenza, kuko aba babiduhamagarana abayobozi bacu ntago watinyuka kubihorera. Ubwo nyine tubifata uko bakaduha akato bakumva ko turi abagore bo mu bantu badasanzwe bibivume bavumwe batagira niyo bavuka bakabahimba n'ibindi bizina. Biriya bintu ni ibikiga, biriya bintu banza bikomoka mu ruhengero, ubanza biriya bintu ari abayenzi ntibabura ibintu by'ibizina bavuga. Ubwo ugasanga natwe ugasanga baravuga ngo si ubwo ngo mukwirwa ku buriri bungana iki, ntibabure nyine ibintu by'akato nyine bagenda baduha. Ndetse ngiye nkiri muto yabyabanje no kugenda bijya bintera ipfunwe, ariko ubu narabimenyereye. Iyo mbyaye umwana jewe nanamubyara ari munini, twebwe tubyara abana banini basubira inyuma ntuturebe utu twana twanjye ngo ni dutoya, buri aba bari banini. Noneho abantu barahurura bakaza kureba umwana twabyaye, bakaza bibazanye. Ndetse abamama bamwe ugasanga bafite telefone barafotora n'izo mpinja. Ubwo noneho batuganiriza nyine nk'abantu b'abavandimwe dusanganywe, kuko nta wangwana bose nta n'ukundwa na bose.
noneho ugasanga barareba no ku birenge nyine nk'aba bandi baduha akato hakaza nkanjye Joseline ati ndebe ko ari uwo kwa kirenge koko akareba ku bikonjo akareba ku birenge uno mwana afite ikirenge kuko njye mbyara umwana utakwirwa n'udukweto akivuka ntubarebe uko nguko udukweto dutoya tw'abana ntabwo dushobora kumukwira ubwo rero bakaza bakatuganiriza akagenda akabwira undi ati mujye uzajya kureba umwana wo kwa Senyeri n'undi nawe akaza gutyo nkabaha umwana gusa bagenda kubera ubuzima bubi tubamo ubuzima bibi nturebe gutya ntuberebe ngo wasanze bamena ibuye niryo baba barogose nko mu murima nk'uko yarisanga hano muri uru rutare dutuyemo akaba yahamagara barumuna be n'abakuru be bakarimena rikabarengera ni imvune sa no gucyura imvune n'inzara muri makeya nta bundi buzima bufatika tugira kugira ngo ubone akenda ni ikibazo kugira ngo umwana ajye kwiga ni ikibazo ndetse iyo agiye kwiga akaza akabwirirwa agasanga nta bihari ejo ntasubirayo ndakubwiza ukuri kubaho si ibintu nihimbira ni ibintu mvuga byambayeho kuva nashingura urugo nta munezero w'ubuzima bwiza ndagira igihe kuko nibanira n'uburwayi ubwo ngubwo nyine iyo indwara yanjye imfashe simba nkigiye guca ikiraka ntungwa no guhingira amafaranga ntago kandi ikiraka ngihabwa na bose kana karavuga ngo gihe Joseline ntiyankandagirira mu murima si ibyo mpimba ndabizi se simbizi sinzi ashobora kuba nziza ko ndo kwa kirenge cyangwa yenda akaba nziza isura ye yiyumvamo mu mutima ubwo n'aba bagabo bacu iyo bagize aho barogota aho bahingira nubwo babyibagiye kubivuga barayahingira nubwo banze kubivuga ariko barayahingira bose uko nguko baruzi bahingira amafaranga ariko bayahingira iyo babonye n'abaho bayahingira ariko giye kuko ndasesera nkava kuri mpare nkagitumba nkayahingira nkagicyarwa nkayahingira nkajya ingoma nkagenda nambaye agatenge keza nkagaruka nyine nambaye agatenge keza n'udukamambiri ntawe ubuze ahantu mvuye humbi yanjye nkaba ndayicyuye nkaza ngahita njya gushakisha icyabana barya ntibibahaza ariko icyo gihe mfukama mu cyumba ngashimira Imana yatumye mbasha kujya guhingira icyo gihumbi nuko nguko tubayeho gihe nta kazi ngira byo kwiga nyine amashuri yanjye yaracikiye nanjye kubera impamvu nk'izo ngizo zose ngira ngo abana banjye baziga ariko nkura n'ubukene bajya bavuga ngo ntitugavuge ngo ubutindi ariko gihe biranancika nkabona ni n'ubutindi aho utazashobora n'uwo muri primaire azakabwirirwa ntazongere gusubira mu ishuri ndababwiza ukuri uyu mwana wanjye abandi bana bangana bakoze icya leta we ntaragera no mu wa kane agaruka inzara imurya adasubirayo agenda agatsindwa nuko bimeze mushiki we mwabonye umwe w'ikanzu ndende wabasanze hariya yigaga ubu mu wa mbere na yine yarandahiye ngo sinzasubira mu ishuri hejuru y'inzara abandi barishyurirwa jye sinishyurirwa kandi ntaho twakura amafaranga 10,000 byo kwishyura nta na hatoya muri urugo twakura amafaranga pe ndavugisha kandi ukuri kubaho kuko nagerageje no gucuruza ibase avoka bakajya badufatira mu mihanda bamara kudufatira mu mihanda bakatujyana imbazi ukahava baguciye amafaranga 10,000 ariko je bari bataramfata ariko ngira ubwoba mpita mbireka iyo mbonye aho mpingira igihumbi nta kintu cyakugezaho amafaranga amahingirano nta kintu yakugezaho kereka hari akandi kantu wiyaka ukayazigama nta kindi kintu kibaho yakugezaho ubundi nyine uyu mugabo ubona ni umunyantege nke yaburiye uruzi mu mubiri we harimo uburwayi agenda sodoka mu byo akora byose arasodoka ashobora gukura ubwo nanavuga ko ari kuwiba rwose ntacyo bintu ntwara akiba nk'ako gaturu k'umucanga mu mugezi wa Munyamahoro yamara kukibamo kakazamara nk'amezi 5 kakiri ku ruzi nta uragatwara nta buzima rero dufite kazagera gutya kakanagenda agahura n'umwaku imodoka bakaba bayifata ntabe agihawe twadufaranga ibyo bikabaho gutya agahinda n'intimba bikatwica ubuzima bubi bukaturya tukaribwa n'ubuzima inzara ikaturya igifu kikaturya nk'ubu narwaye igifu cy'inzara agenda kwerurira nk'ubu kiri kundya nifitiye igifu cy'inzara nta kindi cyakinteye nta bindi bitekerezo biremereye nigeze ngira ubwo
mu buzima nyine nuko twibereho nta kintu tworoye hano kuko ugerageza gushaka kugira ngo worore kuko urabizi ko korora ari byiza nta uyobewe ko kurya neza bibaho umuntu ntarya naba ayobewe ko kurya neza bibaho wagerageza gushaka korora ariko ukabura icyo ugura ryatungo tukigumira aho ngaho gutya n'abana banjye ubuzima barabumenyere sinjya nifuza ko bajya no kurererwa mu rundi rugo kuko mba mvuga ngo batamenyera iby'ahandi bakazibagirwa iby'iwabo bazi neza ubuzima tubamo bazi ko aribwo n'abandi batoye nuko twiberaho mu buzima. Hanyuma dusoza icyifuzo cyawe ni ikihe? Icyifuzo cyanjye mfite umwana w'umuhungu w'imfura wacikije amashuri yarageze muri 9 nawe ahakurwa n'ikibazo cy'inzara iriya bitaga nzaharamba noneho yarafite iniforoma afite n'ibikoresho ariko inzara niyo yamukuye mu ishuri. Icyifuzo nifuzaga kuko amaze gukura nifuzaga umuntu wamfasha akamurihira umwuga ikintu ashaka kwiga ni ibingibi byo kumanika amatara. Ikindi kintu ashaka kwiga ni ibingibi bya elegitoronike. Ikindi kintu ashaka kwiga ni ubukanishi nibyo bimuba mu maraso kuko ajyana bigerageza atabigeragereje no kumurira akabigeragereza no ku mabuye ya radiyo ukabona nibyo bintu bishaka kumuba mu maraso ariko nyine nta bushobozi tugira hano na gato nanjye umutima urandye iyo mbibonye. Uriya mwana w'umukobwa uko ahagereye numva wamushakira umwuga yamwigisha gusuka imisatsi cyangwa umuntu akamwigisha imashini yenda ko ngako kazamufasha naba nkiriho naba ntakiriho nkabona n'abana banjye bagira imibereho myiza. Ubundi aba bana banjye batoya 3 basigaye bakaba bakwiga primaire. Ubundi mu bundi buzima busanzwe dufite nk'ikintu twakorora tugakuraho nk'akantu byibura cyadufasha tukajya tubona mituwere kugira ngo hano tubone mituwere ni 21,000 twishyura kugira ngo biboneke ni hemana yo mu ijuru. N'ubu kuba je hasara rwose nuko mba mu mana je niberamo rwose nta kundi nabigenza kuko turanaburara twaburara nkababwira nti muze dusenga umuntu ntatungwa n'icyo kurya gusa n'ijambo ry'Imana riramutunga. Abana banjye nibwo buzima kandi nta ujya ku gasozi ngo asare turasohoka ku manywa nta umenya icyabaye. Abana banjye ntibajya ngo babone utambanye ikijumba baburaye bagira basare oya kereka abandi bana bo ku gasozi baba bazi bwa buzima cya kijumba ntibumve ko bakibacuraho. Nuko nguko gahunda zihagaze nta bundi buzima. Ubwo rero mufashije abana banjye bose kugera kuri aka gatonya bajya kwiga nk'ubu kuri Edeni Tempo bishyura 3,000 n'icumi by'iniforome sinshobora kuhajyana umwana nayakura he kandi ndabishaka. Imusange bishyura 2,000 ukanigurira iniforome sinshobora kuhajyana umwana kuko nta hantu nayakura buri kwezi kumwe. Ntuza ahangaha rya Kibogo bishyura 3,000 ukigurira n'iniforome sinshobora kuhajyana umwana kuko nta hantu nakura amafaranga na hato yahabaho habe n'ikintu namba. Nakubwiye ngo umugabo wanjye yifitiye ubuzima buke mu mubiri ntashoboye gukora nanjye mu mubiri wanjye si hazima sago hagomba gukora buri gihe ntundebe gutya ngo ndacyari mutoya nkora ibyo nshoboye. Uwo mwana dufite aba yagiye gushakisha ntazashakisha ipantaro ngo ashakishe n'ibitunga abantu 7 kandi nawe nako kazi k'ubuyede cyangwa no gupakira ibino bitaka bayora mu muhanda bipakira mu modoka ntazahakura cya gihumbi ngo aratwishingira kandi nawe afite ikibazo. Nimba bamuhamagaye ngo apakire umucanga runaka nashaka imodoka imujyane ni Kigali kuwupakirayo nako kaza akora nta kazagira kabaho nukubaho gutya aravuga ati nanjye mbonye ubufasha nanjye nkiga kuga nk'abandi Imana yabintabaye. Urakoze cyane kandi mukomere murakoze namwe Imana ibaha umugisha mwese. Inshuti za Freemax TV nkuko mwabikurikiye turi mu majyepfo twasuye aba bavandimwe 3 bavukana nago meze nk'abandi mu buryo bw'umubiri bitewe n'ingano yabo binatuma nyine kuko bajya babigarukaho batamererwa neza rubanda batabiyumvamo babita amazina atandukanye kugeza ndetse n'ubwo bagenda babaca banabita ibivume mu buryo butandukanye. Ibi byose bikaba byatumye ubuzima bwabo butamera neza n'imibereho yo mu rugo no mu ngo zabo aho bashatse ibintu bikaba bitameze neza bitewe no kutabona akazi kutabona icyo bashobora gukora kubera ingano yabo. Ibyo byose bikaba byatumye bahura n'ibibazo bitandukanye kugeza n'ubwo n'abana babo bananirwa kujya
mu mashuri ukabasaba ubufasha uwo ari we wese wagira icyo barusha wagira icyo abona wese batanze umurongo wa telefone cyangwa se umuyoboro ushobora kubabonaho. Iriya nimero ni y'umuvandimwe wabo witwa Alexandre, wagira icyo abona yanyuraho. Ni abavandimwe bashyize hamwe kandi baturanye, bashyize hamwe ku buryo icyaboneka icyo ari cyo cyose bazagisangira nta kibazo nk'uko twaganiriye hamwe. Murakoze rero kandi ukomeze kumererwa neza mu byo mukora byose. Imana ikomeze bashyigikire mu bikorwa mukora byo gufasha ababaye mu buryo butandukanye. Nge mwari kumwe n'ingabo Jules Jean Pasteur.